Hi basaza, bavandimwe, twongeye kubasuhuza mwese. Imana ibahe umugisha cyane kandi bakomeze. Ababa baramutse neza, biriwe neza, byose ni ugushima Imana. Uyu munsi rero tukaba twibereye mu Ntara y'Amajyaruguru, aho twagiye ku munsi mukuru wo kwakira meya w'agateganyo, akaba agiye kudushyikiriza imigabo n'imigambi byiwe. Nta kindi rero kitugenza usibye kureba se abayobozi bameze bate, icyo batugezaho kimeze gite. Uyu nguyu akaba agiye kwakira inshingano zikomeye cyane. Iyo uvuye hamwe ugiye ahandi, buriya uba wimuye sujet y'ibyo ugiye kujya ukora. Ni Lion Bishop. Rero icyo nagusaba ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakanda ku nzogera kugira ngo byose bijye biza bikugeraho. Ikindi kandi ni uko ntabwo ari ibingibi tuzajya dukora gusa, ahubwo hari n'ibindi bigiye bipanze ku buryo bugiye butandukanye, projets zitandukanye zaba zigenda ziza. Uyu munsi rero tukaba tugiye kwakira meya mushya w'agateganyo. Aragira ati: "Umpaye 100 wakora iki?" W'impembe kwa Mpimba, ngo wambaye neza mpijana, ngeze muri salon nkwere ku moki, imbunda ya grenade, machine gun, kalachnikov, nize amashuri 6 yo kurya ubu by'ubusa, kudasiba isoko, inama, ubukwe, aho umuntu yapfuye, kurara hanze ntagiye undusha ubwiza, kwikohora, kunywa urumogi, kurongora abagore ntakuye, gushaka kuba umuyobozi ntarize, kwitwa Niyo Mugabo Emmanuel. Byaranshimishije. Ubu ndi meya w'agateganyo wa Burera, nakira indahiro z'umukuru w'igihugu, perezida wa Repubulika, kuko kubaho atari gukira atari ukwiruka, no kubaho k'umushwi atari ubushake bw'agaca. Nivuye kuzimu ishimira irashe. Ndi impano y'umukuru w'igihugu, meya wa Burera mushyashya. Nzabayobora. Nize i Dakar muri Senegal, nize i Kampala mu Uganda, nize politiki, nakoze igisirikare, ndi lieutenant colonel. Nahembwaga miliyoni 6, nahembwaga miliyoni 600,000, nzahembwa miliyoni 2 kubera ko mbaye meya mushyashya wa Burera. Sindi ikigoryi, sindi icike, sinahunze Ruzagayura. Mama aba muri Zambia, yitwa Nyirabura Gaudence, na mukuru wanjye wa muri Autriche ni na John Habyarimana Pascal, nawe muri Zambia, niga Bakarori muri Amerika. Ndashaka kuba meya wa Burera w'agateganyo, Imana ibimfashemo, sinzatatira indahiro. Yewe Niyo Mugabo, ndahira u Rwanda kuba meya mushyashya wa Burera, ashingiye ku itegeko ngenga, ashingiye ku itegeko inama nshingamategeko, ashingiye ku nama y'abaminisitiri, ashingiye ku inama ihagarika polisi 0100 rura, ashingiye kuri nimero 3990, ashingiye kuri finatnat, ashingiye kuri koroneli Niyo Mugabo Emmanuel. Byaranshimishije, abura nimero, abaye meya w'agateganyo wa Burera. Yewe Niyo Mugabo mushyashya, meya wa Burera, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko nzakora imirimo nshinzwe, ko ntazatekereza Repubulika y'u Rwanda yiwe, ko ntazasiba isoko, inama, ubukwe ya muntu yapfuye, ko nzarya iby'ubusa, ko nzayobora ntawe umagaze hejuru, ko nzakora akazi ka leta, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko ashingiye, Imana ibimfashemo. Ngiyi ndahiro yo kuba meya wa Burera.